nongeye kuba ikaze cyane abakunzi ba Shiro TV nkuko mubibona ntago uyu munsi magaze muri studio nkuko mubibona ngai nyuma yanjye turi Kibagabaga Hospital turi ku bitaro bya Kibagabaga mu mujyi wa Kigali muri Gasabo aho twifuje kuba twaganira n'umuyobozi waho ushinzwe social mu buryo bwo gufasha abarwayi bagiye batandukanye mu bitaro bya Kibagabaga rero nka Shiro TV naho yahabagereye ni Jackie Fram uri kumwe nkuko bisanzwe mushimira wowe udahwema kubana natwe ugakurikira ibiganiro byacu umunsi ku wundi nkushimira wowe ukoze subscribe naho utarekora nkubitsa ko ukora subscribe ukibuka like share ndetse na comment nukuri iki kiganiro kukigeza kure nawe niyo nkunga yawe wabuhaye abarwayi bari muri mu bitaro bya Kibagabaga n'ubuvugizi wawe ubakoreye n'ukuri ubuka kora share noneho ndakwingize nicyo kintu cyonyine ngusabye kora share yonyine ikiganiro kigeze kure ko hari umuntu uri ahantu hagiye hatandukanye mu bihugu byo hanze ndetse no mu Rwanda ariko atazi ngo hari abantu babaye mu bitaro Kibagabaga hari abantu bagiye babaye n'ibindi bitaro bigiye bitandukanye ariko umunsi twagerageje kugira ngo tugere muri Kibagabaga tubashe kumenya ngo ubuzima babayemo bumeze gute rero niyo mpamvu twifuje kugana n'umuyobozi wabo ushinzwe social n'umupapa tugiye kumwakira mu kanya akomeza kubabwira byinshi ku bantu agiye yakira bagiye batandukanye ndetse n'abarwayi bari muri Kibagabaga rero ndakwinginze wijya kuri Shiro TV ubundi tubane kandi nkwibutsa ko mureke tugire umutima w'urukundo tugire neza kuko ni jambo ry'Imana yatubwira ngo mubabane n'abababaye mwishimane n'abishimye mureke mu gihe tubona bikwiye ko tugomba kugira icyo dukora tugikore mu bushobozi nta nkunga ibantoya muvanze nta nkunga ibantoya akantu wowe witagatoya hari benshi karemera umunezero hari benshi karemera ibyishimo ndetse kandi bagasubizwamo imbaraga yuko ubuzima bukomeza na nyuma ya zero Imana ikora so rero nanjye ndabashimiye cyane kubwo uyu munsi wa none ku isabukuru yanjye y'imyaka myinshi nujuje ndashima Imana mbone yo gushima Imana kuko yanyemereye kubasha guhagarara ahantu nkabasha kubobana n'abantu bababaye ndetse nkazishimana n'abantu bishimye ibyo byose ni byo gushimira Imana kuko nanjye haraho Imana yankuye ntago nari nzwe umusore n'abanyiri muzima Jackie ntago nari nzwe umusore n'abanyume ku mwuka w'abazima ariko hari ikintu kikomeye Imana yakoze ku buzima bwanjye haraho Imana yankuye mu gitanda aho nari ndyamye ndwaye meze nabi ntago numvaga ko nshobora kuhava ariko hari ikimana yakoze ku bw'uyu munsi wa none rero navuze nti ku isabukuru yanjye ngira abantu ngeraho mbarememo umunezero mbabwire yuko Imana igira neza kandi Imana hari icyo ishobora kuba yabakorera bakareka kumva ko ubuzima burangiye ndakwinginze rero reka dukomezanye ntujye kure ya Shiro TV ndabakunda cyane rero nkuko twari tubasezeranyije ko tugiye kuganira n'umwe mu bayobozi ku bitaro bya Kibagabaga nkuko mubona ariho duhagaze umuyobozi ushinzwe social social ni umuntu ubushinzwe ibikorwa bijye bitandukanye ubuvugizi bw'abarwayi ndetse n'abandi bose bakeneye ubufasha bujye butandukanye reka tumuhe ikaze atangira twibwira tuguhaye ikaze kuri Shiro TV murakoze cyane ni watangiye bwiye ntaho dukurikiye nitwa Runezerwa Dieudonné nkaba mpagarariye ishami rya social hano mu bitaro bya Kibagabaga Dieudonné twongeye kubasuhuza cyane murakoze Yesu nashimwe ahimbazwe mumeze neza turaho mu kazi ka buri munsi mubona bigenda neza biragenda neza ese tuhere kuri covid imaze iminsi yarayogoje ibihugu bye bitandukanye ndetse n'isi yose mwebwe nkanga ku bitaro mubona biba byifashe bite nkuko byari bisanzwe bo muri rusange hari ibintu bimwe byagiye bihungabana cyane cyane njye navuga nko mu rwego rwa sosiyale twagiraga abantu benshi baza gufasha abarwayi batishoboye ariko kubera covid nyine abenshi bakise intege ntibabaye bakiza bikurikije wenda n'ubushobozi bukeya bagiye bagira navuga cyane cyane nk'abamatorero murabizi ko amatorero iyo bateranaga nibwo bahuzaga ibikorwa bakaza bakafasha abarwayi rero muri covid byagiye bigabanuka kuko batagiye baboneka kuko byari bisanzwe mbere wenda ya covid mwabonaga ubuvugizi mukabona ubwo bufasha mbere ya covid ho byari byoroshye kuko twagiraga abantu benshi barazaga
twabanaga ubufasha nubwo butari bukwiriye cyane ariko baragerageza hari ubufasha burimo ibice byinshi ariko ugereranyije nuko byari bimeze icyo gihe byagendaga neza baragerageza barafashaga ariko muri covid murabyumva nyine byaragabanutse ese wenda tukubaje gato akabazo k'amatsiko uyu murimo wenda wa sosiyali waba umaze igihe kingana gute bo uyu murimo wa sosiyali nkugize mu imyaka ibiri kuko mbere nari nshinzwe ibyikingira ariko biba ngombwa yuko njya no muri uyu murimo twari twifuje wenda kongera kuba twababaza nk'umuntu ubushinzwe sosiyali ubuhura n'abantu bagiye batandukanye ubuzi en general abantu mufite ahanga nk'ubufasha runaka babakeneye ese ni nk'ubuhe hano rero kubijyanye n'abatishoboye nkuko nabibabwiye mbere hari ibice byinshi by'ubufasha baba bakeneye ubwibanze icya mbere nuko tuba dufite abantu batabashije kwishyura mitiweli noneho baza kuvurwa hano ibitaro bikabavura ariko bagera igihe cyo kwishyura ibitaro bakabura amafaranga iyo bayabuze rero tugize imana tukabona baza gufasha tuba tubaha liste yabo ngabo badafite ubushobozi baba bazanye amafaranga bakabishyurira ubwo ngubwo bakabasezerera bagataha ariko no mu gihe hatabonetse ubwo bufasha kuko ibitaro ntibifunga abarwayi twebwe turabakorera amasezerano n'ubundi tukabasezerera ariko iyo nyine habonetse ngubwo bufasha ubwo ngubwo barishura abaje gufasha abarwayi bagataha ikindi cy'akabiri cy'ubufasha hano tuba dukeneye ni ukuvuga ngo aha ngaha aba batishoboye abenshi baza badafite abarwaza kandi batishoboye kandi ugasanga nta myenda bafite icyo gihe rero iyo bari aha ngaha hakabona abantu bazana imyenda icyo gihe turabaha kuko ni abantu baba bahora mu bitaro hari ababa bafitemo imyaka myinshi icyo gihe twebwe rero icyo dukora turabambika kuko tuba twabonye ubwo bufasha ikindi hari n'ibindi bikoresho abaza badufasha nk'ibijyanye cyane cyane n'amata y'abarwayi bamwe barayazana abandi bakazana amasabune abandi bakazana za pampersi abandi bakazana bakazana iby'isuku ibyo byose rero ni ibikorwa bikenerwa mu bitaro kuko ibitaro buri gihe cyose ntibibura abatishoboye ni muri urwo rwego ni nk'ibyo by'ibanze usanga abaje gufasha bafasha ese abaje gufasha wenda ndibaza muri ibihe bya corona nk'uko bari gufasha muri ibi bihe n'uko bafashaga mbere ndakeka bitandukanye biratandukanye cyane ubu ngubu umubare uza gufasha ni muke cyane mbere twari dufite umubare mwinshi nka kuri gana bibabwiye amatorero yazaga ari menshi hakaba n'abandi babagira neza ku giti cyabo bakaza akaza n'abandi bavuye hanze b'abanyamahanga nabo bakaza bagafasha ariko noneho muri iki gihe rero cya corona izo ngeri zose ntiziboneka hagenda haza bakeya ntabwo bisa nka mbere ubu byaragabanutse cyane okay wenda turi kugana ku musozo hari uwakumva yifuza uburyo ashobora kubagezaho ubwo bufasha nkamwe nk'umuyobozi wa sosiyali wenda wababwira uburyo bashobora kuba bakubonamo biroroshye cyane kuvuga ngo batubone biroroshye ni ukuvuga ngo abenshi baza hano bandikira umuyobozi w'ibitaro iyo igikorwa bashaka gukora noneho umuyobozi w'ibitaro nawe akabitugezaho tugafata umwanzuro noneho tukabamenyesha mu nyandiko cyangwa se tukanabahamagara kuri telefone bakaba baza bagafasha nk'uko babyifuza ntabwo bitinda iyo mubisabye turabyihutisha cyane mbese bivuze ko umuntu wifuza gutanga ubufasha mu bitaro bya Kibagabaga bisaba ko abahamagara cyangwa akabandikira mu buryo administratife ni ukwandika ariko iyo ari nk'umuntu tuzi
wihuta wenda afite nk'ahandi harabaza bashaka kuvoyaja turababwira tukavugana kuri telefone bakaza bagafasha ariko mu buryo administratif nyine ni inyandiko icyo gihe se papa wenda tukubajije akabazo gato icyo gihe inyandiko isabwa ko aba ari nk'itsinda ry'abantu benshi cyangwa abari hari nk'umuntu umwe ashobora kuvuga ati cyangwa abantu babiri bavuga ati tugiye gukora igikorwa iki n'iki nabo bisaba ko bandika cyangwa ni rya tsinda rigari ry'abantu bagiye batandukanye cyane ni abandika cyane ni itsinda abitsinda bo barandika noneho nabo bagasubizwa mu nyandiko ariko umuntu ku giti cye cyangwa abantu babiri nta kibazo umuntu ku giti cyiwe we bo ara abafite hari igihe ashakisha nimero za telefone z'umuyobozi w'ibitaro noneho umuyobozi w'ibitaro nawe akaduhamagara tukabivuga nawe tukamubwira akaza icyo gikorwa kigakorwa okay wenda nk'umuyobozi wa social se byashoboka ko watanga nimero ya telefone utabashije kubona uko yaza kwandika akaba yaguhamagara wenda tukamugira n'izindi nama ashobora kuba yakora uko yabigenza nta kibazo ngewe ndazibaha sinzi imba mu bazandika nta kibazo barazibabwira ndazibabwira ni 0 0 7 8 8 yego 6 4 05 12 wayisubiramo 0 7 8 8 6 4 15 12 turabashimiye cyane murakoze ku mwanya wanyu mwaduhaye mukatwemera kuba twaganiye muri mu kazi murakoze cyane kandi n'ubutani tugaruka muzatwake tuzabakira nta kibazo murakaza murakoze rero nk'uko twe turimo turaganira n'umuyobozi ushinzwe social muri Kibagabaga ku bitaro Dieudonné atubwiye ibintu bigiye bitandukanye ku bufasha bagenda bakenera ku barwayi bari muri ibi bitaro burya iyo umuntu ageze kwa muganga kenshi nawe ubwawe hari igihe uhageruka ukumva mbese urababaye bitewe n'abantu wagiye ubona bitewe n'ibintu byinshi wagiye ubona ukumva mbese hari ikintu kikoze ku mutima wowe udukurikiye nzi ko nawe hari icyo ku bufasha wakumva nta nkunga igiba ntoya nta nkunga iba ntoya rwose n'isabune umutumwe ushobora guhabwa abantu bagiye batandukanye kandi bakabasha kuba bagerwaho iyo nkunga yawe ni ukurinda kwinjiza mureke tugire umutima w'urukundo dufashe tugire neza tugire neza twigendere naho undi neza tuzayisanga imbere kandi nkushimira wowe wabanye natwe nkushishikariza cyane gukomeza gukurikira ibiganiro bya Shiro TV ndetse tukukomeza gufasha abantu bababaye bari hirya no hino ndagushimiye cyane ni Jackie Framwe muri kumwe kwibutsa ko wakora subscribe ukibuka like share ndetse na comment ndabashimiye cyane kandi ndabakunda murakoze.